uwe dusaba iteka ryose kuduha ibyiza yageneye yabeza kugeza ku munsi w'imperuka. Bagaragu ba Allah, twongeye guhura ubugira kenshi duhurira mu cyicaro nk'iki ngiki, nsaba uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yuko adushyira muri ba bagaragu yagaragaje muri hadithi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam, aho intumwa y'Imana itubwira yuko abantu batazahurira muri imwe mu nzu za Allah subhanahu wa ta'ala ngo baganire ku magambo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala banayigishanya hagati yabo, illa nazalat alayhim as-sakina, usibye ko Allah amanurira umudendezo, umutekano, wa khashiyatuhum ar-rahma, ndetse Allah subhanahu wa ta'ala agategeka yuko impuhwe ze zabatwikira, wa hafathum al-malaika, n'abamalayika bakabatwikira, wa dhakara الله في من عنده ماذا الله سبحانه وتعالى اكبتاك مبو اريكومي نابو امبريه الله نوبازي نوزي اباريبو ادوتاكيرا نيو مامفو الله سبحانه وتعالى يجي ركافوغا تي ابغراغو باني غاباريا نيكي شابهوجي وسيبجي كوجانغو بانزيري كاني باناني وكي وكونيكو غوتاكا الله سبحانه وتعالى تاكاه ابيريمغا ابي تاكيرا اباريكومي نابو موتشيرير بغراغو الله uyu munsi ndifuza ko twaganira ndifuza yuko ibiganiro byacu turi buze kugirana namwe mu mategeko n'amabwiriza agendanye n'umuyisilamu kazi cyobaje giteye agahinda nuko mbona aribo bake hano byari kunezeza bikanabyohera iyo tuza kuba aribo turi kuganira nabo, kuko kubabwira ibyanyu cyangwa se ibyabo ari mwe ndi kubwira biraje nye mu gato tukomeza rero. Ariko iyo nza kuba mfite ubutumwa ndimo ndabagenera ariko turi kwiganirira wenda byari kumfasha, kuko umunzani wabo n'uwacu ntabwo uri buze guhura, ariko insha Allah ta'ala ntabwo ibi biri buze kureba abari aha gusa, kuko natwe dufite ababyeyi, tukagira abashiki, tukagira abadamu, abo bose mu butumwa baba bakeneye kuba babana nabwo mu bikorwa byabo bya buri munsi no mu buzima bwabo bwa buri munsi, ari nayo mpamvu za kugira ngo uwo ari wese muri twebwe atubere intumwa anatubere umuhagararizi. Allah mu Qur'an aratubwira ngo ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, abagabo ni abahagararizi b'abagore. Byumvikana yuko kuba tubahagarariye ntabwo tubahagarariye mu kubashakira iposho no kubashakira ibatunga no kubahagararira mu mitungo gusa, nanone kandi tubahagarariye mu kubumvirira ibyabagira akamaro mu buzima bwabo bwiza n'ubuzima bwabo bw'ejo ku munsi w'imperuka, aribwo abasahaba bari baramenye banasobanukirwa ibigendanye n'inshingano z'umugabo, abumvamo neza yuko harimo no kwigisha abagore babo no kwigisha ababyeyi babo no kwigisha abo bafite mu nshingano mu burezi bwa buri munsi. Ikiganiro cyanjye nifuje yuko insha Allahu ta'ala twagihereza icyerekezo kivuga ngo abagore bari kuri liste y'abantu bazajya mu muriro. Sizi niba byumvikana iri jambo iyo ukiryumva subhanallah urikanga, ariko kwikanga kose kwakagombye kwika kuba ari ukwikanga guhindura, ntabwo kwakabaye kwikanga gutsimbarara, ahubwo kwakagombye kuba ari ukwikanga kuguhesha imbaraga, kuguhesha umuvuduko wo kwirukanka uhunga. Bagaragwa Allah, dufite agahinda gakomeye, twari mu bihe bitandukanye, wallahi billahi ejo ejobundi turi kuvuga ngo Ramadhan irangire, turi gupanga gahunda z'ileidi, nyuma yaho niho hakagombye kudutera ubwoba, aho nyuma yaho mvuga ni hehe, ni cya gihe imiryango y'ijuru yose yari ifunze, yari ifunguye igiye kongera gufungirwa kuri bamwe, ni cya gihe umuryango y'umuriro yose yari ifunze igiye kongera gufungurirwa kuri bamwe, icyage shaytan yari ziritswe igiye kongera kubohorwa no kuzirukurwa kuri bamwe. Hita wibaza ngo ndinde muri aba ngaba ko imiryango ya aljanna yari ifunguye, ese naba ndi muri babandi bayinjiye, cyangwa se ko imiryango y'umuriro yari ifunze, ese naba ndi kuri babandi bari bategereje bakomanga yuko bafungurirwa kugira ngo binjire. Wallahi wallahi abayisilamu uyu munsi turagura jahannama ku bwinshi, tunayigura igiciro cyo hejuru, mu gihe aljanna abayisilamu kuyibona ni ibintu byoroheje, ariko se bangahe, ariko se bande? Ababyumva babyemera babyakira bumva yuko kujya muri aljanna byoroshye abayisilamu, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kumwenyura uburanga bwa mugenzi wawe utanze sadaqa, wallahi kumwenyura bitanga iki? Bisaba iki? Bisaba umutungo, bisaba ubwiza, bisaba umuto, yani bisaba iki kumwenyura abayisilamu? Shekhun basiyo ni akantu gato cyane, kumwenyura abayisilamu muri wowe ukamwenyura gusa ukagenda umwenyura buri umwe ku munsi, niba umwenyuriye abantu igihumbi imbere ya Allah urabarwa nk'uwatanze sadaka igihumbi, sinzi agaciro ka sadaka imbere ya Allah ku buzima zika.
aljanna wa islam mugiye jahannam nuko uri buze gukubita umuntu wamara no kumukubita Allah ntahita yigushiramo wangiza ugatukana ugatongana Allah ntaba yigushizemo yangiza ategereza igihe uzicuriza n'ubicuza gushyira muri aljanna hagaragwa Allah kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba aburu wari wese muri iyi umma azanjira mu ijuru kese utabishaka qila wa man yaba ya rasul Allah abasahaba bumvishije ijambo ryarabakanze bibaza uburyo ki hari ushobora gutinyuka kwanga kwinjira muri aljanna nyuma y'ibyiza byinshi twabwiwe byo muri aljanna niki cyambuza niki cyakubuza kwinjira muri aljanna intumwa y'imana iraje igaragaza bimwe mu bimenyetso simusiga bigomba kugaragaza abashaka kwinjira muri aljanna nabumva muri bo badashaka kwinjira muri aljanna intumwa y'imana iravuga ngo man ata'ani dakhala aljanna uzanyumvira akanyoboka agakurikiza ibyo namuzaniye uwo nguwo azabashaka kwinjira muri aljanna uwo nguwo niwe aljanna yaremewe waman asani naho uzanyigomekaho akanga kunyumva akantera utwatsi ibyo mubwira ntabihereza agaciro ibyo mubwira akabipinga akabihinyuza faqad aba uwo nguwo niwe uzaba yaranze kwinjira muri aljanna sebe Allah subhanahu wa ta'ala yukura yubona maraga mutima yacu kumuyobora ubuzima imana muhammadun sallallahu alayhi wa sallam abagore abari kuri liste yo kwinjira mu muriro niyo ntandaro n'intangiriro y'ikiganiro cyacu kuri uyu munsi ndagusaba ndetse ngusabira ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yuko utaboneka muri aba ngabo abagaragwa Allah ese waba uzi ibihano by'umugore utambara hijab reka bariho duhera iyo wumva ngo umuntu ntiyambara hijab ubundi hijab mbere yuko tunasobanura iyo ariyo iyo wavuze hijab wumva uburemere bwayo wumva ubure yani agaciro kabyo wumva hari icyo bitanga mu buzima bwawe ese uyu musore iyo wumva mama wawe agenda ku karubanda uko yambaye ntacyo bikubwira nta nifuhe ugira mu mutima wawe mushiki wawe arasohoka uko abishaka umugore wawe agasohoka uko abishaka umuvandimwe wawe agashoka uko abishaka inshuti yawe igasohoka yagiye kwiyandarika ese mushiki wanjye iyo wumva usohoka ntacyo wibwira wambaye uko wambaye ntakikugenga ntakigukontrola wayize ugakomanga mu gatuza ngo ni uburenganzira bwanjye waba wibuka kayuko hari amategeko ndetse n'ibihano Allah subhanahu wa ta'ala ndetse n'umwe y'Imana sallallahu alayhi wa sallam baba aratubwiye byateganyirijwe wa wundi wambara uko ashaka atagendeye ku murongo w'umwe y'Imana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ndetse na Allah subhanahu wa ta'ala ahanga hana ha buri wese ho gufata umwanya uhagije wo kubyibazaho ndetse akanabishakira igisubizo mu buryo buhagije bakaragwa Allah isi ya none ahangaha nisi yacuritse imibare isi ya none ahangaha iyo yambaye impindurizi gukomera amashyi isi y'ubu ngubu bagaragu ba Allah iyo unyuranyije n'iby'abantu bahaga agaciro uhabwa agaciro munsi yacu iyo none ahangaha ubwiza bwose munsi ya none ahangaha ibyari bibi kujya kintumwa y'Imana uyu munsi nibyo biri moderne nibyo bigezweho umuntu akambara atambaye akaba ariwe musitari ariwe muntu w'icyamamare mukobwa kumva nibyo bimuhesha isema wallahi billahi biteye agahinda birababaje umusore wa kiisilamu kwambara ngo yumve yuko yambaye kiisilamu kwambara kiisilamu si ikanzu kwambara kiisilamu si ingofero kwambara kiisilamu ni ukwambara ukikwiza bigendanye n'agaciro kawe ese wumva biguhesha fiyeri ubwabyo utambaye poketi wumva ntacyo bigukanga wumva yuko biguteye fiyeri kuba wambaye ukumva wambaye neza ipantaro mu mwanya wayo ishati iri mu mwanya wayo ukumva nibura ibyo bihesheje agaciro wowe na Allah subhanahu wa ta'ala mushiki wanjye iyo wambaye jilbab ukambara hijab ukambara ukikwiza ese wumva biguteye ishema cyangwa se uri muri ba bandi bamaze gucurika imibare ndetse n'isi bayambara impindurize ikabakomera amashyi bagaragwa Allah mushi wanjye yagizwe igicuruzwa kuri uyu munsi ariko maskini habibona nta nubwo abizi ese ntabwo mubona hari mu bantu ushaka kureba munagira henshi hatandukanye iyo umuntu ashinze resitora tureka akabari iyo umuntu ashinze resitora kugira ngo kitabirwe bimusaba iki ushizemo abasore nka batanu gusa aribo bakoramo biragenda bite niba se uba ugiye gucuruza ibiryo cyangwa uba ugiye guciza umukobwa mushiki wanjye tekereza kabiri tekereza kabiri igiye gucuruzwa n'iki subiranye subiranye njyewe w'amafaranga nari mfite miliyoni eshanu yanjye ngiye gushora
iyo wana n'abakozi ndabafitiye nashatse fulani na fulani na fulani bazankorera isi yose iragutera kame kubira ngo ninde wakwitabira restaurant yawe kubera iki harabura iki mumbwiye niyihe mitako n'ibihe bigezweho wallahi billahi baragutungira kuboko kuri mushiki wanyu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bigezaho publicite zose zishaka kwerekana buri wese ushaka gukora itangazamakuru ushaka kugaragaza ibicuruzwa byo ushaka kugira gute uwashaka ninde bagaragwa Allah ubicuruze kuri mushiki wanjye niki sishaka kuri mushiki wanjye kuciyemera kubangamira mushiki wanjye ndebera n'amaso yanjye simbashe guhagarara kigabo ngo ngire icyo nabuza kabone ubwo nakoresha ururimi rwanjye manura aminkum munkara uzara mukabonye kibi gikorwa faliyughayyiruhu biyadihi azagikuzeho kuboko haguruka kigabo ubuze mushiki wawe haguruka kigabo rengera mushiki wawe haguruka kigabo uvuga ijwi riranguruye uvugira kuri mushiki wawe kwe mugire igicuruzwa urebesha amaso yawe kutuze ushoboye gukora ni mushiki wawe ibyo akora ni ibiki mugaragu wa Allah no kwiyandarika no kwishyira ku karubanda mushiki wacu yamaze kugirwa igicuruzwa bagaragu ba Allah nicyo gicuruzwa giciriritse mu bindi bicuruzwa byose biri ku isoko barashaka kumukiniraho barashaka kumuzengurukaho kugira ngo akunde yambure icyubahiro cye Allah mu Qur'an ati dhalika adna ay yu'rafna fala yu'dayhi وكان الله غفورا رحيما الله من قراني اراتubwira kuri mushiki wacu aratubwira maze kumubwira n'imyambara gomba kwambara yudinina alayhinna min jalabibihinna abambara imyenda yabo bikwize Allah aranjagaragaza ikimenyetso simusiga nagaciro ka mushiki wanjye ravuga ati dhalika adna ayu arafna fala yudain ibyo ngibyo nibyo byiza kuri we yambaye yikwije bizamuhesha cyubahiro abityo ntabangamirwa arakora akorwa nkaho ari igicuruzwa kiri kumenyeka nkaho ari umuneke sinzi nkaho ari avoka ushaka kumva niba yahiye cyangwa se kiri ni namwe tukareba tukarebera ahubwo ugasanga rimwe na rimwe ibyo dukorera abashiki bacu nitwe bitahiye رسول صلى الله عليه وسلم كتب لك الديوث لا يدخل الجنه ان غانز وتزينجرا ميجورو وبغانز وبغامبره urahera kuri mushiki wawe ufite hijambo ubuganz wabgambere urahera ku mugore wawe ufite witegeko ubuganza ubuganzwa bwambere n'ukurebera ikibi gikorwa wawe ugashira gati mu rwinyo ukirengagiza ugasa naho wigira impumyi ku byo ubasha kubonesha amaso yawe قال رب لما حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا ينادموا الله نامركم زوراري منكم مسيمر وكذا وذا الله يا الله كچون زو يندي من يومونسي وقد كنت بصيرا كان كيس نراجك نديبا الله امجت كذلك اتتك اياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى kuko niko twaguhaye ibimenyetso byacu kuko niko twaguhaye ibitangaza byacu kuko niko twakweretse wigira impumyi nawe uyu munsi wibagiranye mugaragu wa Allah musaza wanjye shikama kuri mushiki wawe kombera kuri mushiki wawe umwibutsi ibintu tugiye kwibukiranya ko kuri uyu munsi wenda hari byamfasha nawe bikagufasha mushiki wanjye bimubwira so rwango ngugirira ahubwo n'urukundo rurenze kubitekereza kuko agaciro kawe ariko gaciro kanjye n'icyubahiro cyawe mugombwa n'icyo ngomba kuba nacyo kugaragariza kuri uyu munsi nimwe imana sallallahu alayhi wasallam yerekwa abantu bari mu muriro yegerezwa jahannama irayitegerezwa cyasira yerekwa nkuko bigaragara muri hadithi ya Abi Huraira muri hadithi iboneka muri Bukhari na Muslim nimwe imana iratubwiye ati sinfani min ahli an-nar sinfan ubwoko bw'abantu babiri cyangwa se ibice by'abantu babiri min ahli an-nar n'abantu bo mu muriro umwe muri bo kibabaje giteye agahinda ni mushiki wanjye umwe imana iti nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mamailatun ru'usuhunna ka aslimatil bukhtil maila la yadkhulna al jannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha lamasiratun kadha wa kadha icyambere mugaragu Allah no mugore wambaye ariko atambaye biritwa ko yambaye na amwe ariko ibyo yambaye nisa nkaho atambaye
biritwa yuko yambaye kuko yagiye kugura umwenda ku soko ariko umwenda yaguze n'umwambi kubusa nisaun nabagore kasiyatun bambaye ariyat ariko batambaye mailat bamaze guhinyura no gutera umugongo amategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aramubwira gutya agashami inyurabwenge akagendana n'igihe akagendana n'uko isi bishaka akatangira kwitaka kuri basaza be uko agomba kubashuka uko agomba kubatwara uko agomba kubaruha akambara imyenda imwambura imyenda mailat yamaze gutera umugongo amategeko ya Allah. Mumilat ugenda wiryagagura imbere y'abasaza be imbere y'abagenzi be imbere y'abarumuna be imbere y'abagabo batarabi bagaragu ba Allah la yadkhulna aljannata uyu ntateze kwinjira mu ijuru wala yajidna rihaha nta nubwo azigira yumva impumuro y'ijuru wa inna rihaha lamasiratun kadha wa kadha bagaragu ba Allah uyu azegezwa kure y'ijuru mu kigereranyo kingana hadashobora kumva impumuro y'aljanna kandi impumuro y'aljanna مين حديث من إيمان تبيات وإن ريحها لا توجد من مسيرة خمسين خمسمائة سنة وكان من مر الجنة من زاتان يقيون فا مرجن رونغنا نب نيميا كما جنتها بريكو جرام الجنة ويا زوالي كريا هونغا هما كربوا عليه ونور بي ubihano bikomeye bizahabwa umukobwa umugore umubyeyi utambara hijab icyambere uko ari umuntu muri mu muriro aramutse atyicurisha agapfana kimwe cyane kuko intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yabyeretswe uwo muntu ari mu muriro kabiri nuko Allah subhanahu wa ta'ala nuko musimiru kaza musura yambaye ubusa ubusa bugaragarira buri umwe aho nta wundi uzaba witaye kuri mugenzi we ariko uyu nguyu Allah subhanahu wa ta'ala rwose azamwambika ikimwaro gikomeye ku munsi w'imperuka bagaragu ba Allah. Intumwa y'Imana muri hadith yaciwe na Bukhari intumwa y'Imana yatubwiye iti rubbal kasiyatun fi dunya ariyatun fi al-akhirah ngo birashoboka yuko uwambaye kuri iyi si yazaba asa nk'utambaye ku munsi w'imperuka. Allahu akbar يوم يفر المرء من اخيه ومنس مضان دي مزاهونغا مجينزي وي وامه وابيه ومبزيه يغاهونغ مغان ومغان غاهونغ مبزيه يوم لا ينفع نفس عن نفس شيئا يوم لا تنفع نفس عن نفس شيئا والامر يومئذ لله ومنس نها نومزاجيرتي يامارا مجينزي وي امتهجيكو يوسرا يويتيك الله سبحانه وتعالى كرو ومنس يزازو كاني كيمغارو نيجيسيبو تشوكو يامباي وسيمبري بيجي تتغرب الله أغضب خلق الله في الدنيا نيجو تشيري منغا تشانغ واسي تشيري مبيري منغا إما نراكري رحا نبريس الله مشيوان يوسو تمرقو إيواوي يوسو تمرقو إيواوي وتامبا يا حجاب وتامبا ينغوي كويزي نيووي تشيري منغا الله سبحانه وتعالى راكري لكو شوين بجوز نعم ibi tubikesha hadithi n'umwe y'Imana sallallahu alayhi wa sallam aho iboneka muri Bukhari n'umwe y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaravuze abantu Imana yarakariye kurusha abandi n'abantu ivugamo benshi ariko igira naho ivuga iti n'umuntu ugarura ibikorwa byo mu bujiji imbere y'ubuyisilamu n'umuntu ugarura ibihe by'ubujiji mu bihe bya mbere y'iki y'ubuyisilamu ikigambiriwe muri ubu bujiji ni ikihe bagaragu ba Allah no kutambara hijab kuko mu gihe cy'ubujiji ntabwo itegeko rya hijab ryarigize gute ryaririho Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo yagategetse abantu kwambara hijab amaze kubategeka kwambara hijab basa nk'aho bavuye mu gihe cy'ubujiji baje mu gihe cy'ubuyisilamu bityo uwo ari wese uzaramuka kuruye bya bindi byahozeho mu gihe cy'ubujiji agashaka kubishiraho uyu munsi uwo nguwo nicyo kiremwa kirakarirwa n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kurusha ibindi byose dalili igaragaza yuko kwambara hijab byari mu bihe by'ubujiji yani kutambara hijab byari mu bihe by'ubujiji ni aya ya Qur'an aho Allah subhanahu wa ta'ala tubira mu iswatu al-ahzab aya mirongo itatu na gatatu Allah tubwira ati wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa kandi abadamu baramenye ntibakikuremo imyambaro yabo ntibagakuremo hijab nkuko byakorwaga n'abantu bo mu bihe by'ubujiji
nanone kandi Allah subhanahu wa ta'ala yagaragaje yuko hari abagomba kugaragarizwa imitako y'abadamu hari imitako ugomba kugaragaza nabo ugomba kwigaragaza Quran yamaze kubamanura Allah subhanahu wa ta'ala ratugiye muri suratul nur aya 31 aho Allah subhanahu wa ta'ala tugira ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa qul lil mu'minati yaghdhubna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن كجزاكم سوز وآية الله سبحانه وتعالى رتبقلتي ونبقل بمرمان كزي أبو بكما سيابو تبقى قرقزي أبقام ريبقابو nibakagaragaze ubwambure bwabo nibakiyandarike ku bwambure bwabo Allah komeza atubwira ati kandi nibakagaragaze imitako yabo cyetse imitako yigaragaza ulama abamenyi harimo Ibn Abbas nabandi bamenyi ba tafsir basobanura yuko imitako igaragara no buranga nibiganza wa Islam kugira ngo bashye kumvikana ikiganza kigira aho gihera kikajya naho kigira gute kigarukira bimwe birumvikana uburanga bugira aho buhera bukajya naho bugira gute uburanga bwo burumvikana ariko noneho nje mvuge ukigendanye n'ibiganza ibiganza b'Islamu kiganza ni iki gihera he kikagarukira he ndakuvanga umukobwa aramutsagaragaje urabona gutya meze abo gutya umukobwa yambaye ubusa ntabwo yambaye ubusa yambaye ubusa Allahu akbar niba kugaragaza hangaha yambaye ubusa bimeze bite igihe azaba yambaye t-shirt bimeze bite bagaragu ba Allah igihe azaba yambaye idira idira nta mistwizi abo barayizi kundusha Allahu akbar Allahu akbar Allah mi Qur'ani atubwira ikintu gikomeye ngira ngo ntindeho gatoya maze nkomeze we namvugeho kimwe cyanyuma mu gihe hari byinshi insha Allah ta'ala yateguye isomo rirerire ariko ubwo gutsinda umwanya mutoya ntabwo ari ukuntu kongera ko byose bishyiranye allati waliyadribna bihumrihinna ala juyubihinna ngo baje barambura imyenda yabo ku bituza byabo kugira ngo ibituza byabo bitagaragara mirongo icyenda n'icyenda n'ibice icyenda tubasanga iwacu aho tubarizwa aho dutuye nta mudamu wambara hijabu hijabu fashion mwese murazibona murazizi iyo umukobwa yitwa ngo yambaye muzayibona ku lady muzatungurwa Allah ubu hari abari kujya gushakisha imyenda y'i lady bise hijab ari giye kurakaza Allah subhanahu wa ta'ala ari yo bise hijab ari giye kurakaza Allah subhanahu wa ta'ala muzayibona aho umudamu agenda kambara umwenda uza gufata mu gatuza ke cyase tuvuge ngo ufatiye amabere ku buryo atunari kukabona byose aragaragara kandi Qur'an yavuze ngo fani yadribna bajye bashyira imyambaro yabo ku bituza byabo kugira ngo ibituza byabo bitagira gute bitajya hanze ahubwo bicyo bakora barayafata bakayazinga kugira ngo yababere yabo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mushtiwa anjutanu kaniyehi na bani israel Allah ya bujije kuroba ku munsi w'isabato bakanga kuroba ku munsi w'isabato bakaraza incundura mu mazi ku munsi wa gatanu amafi ku wa gatanu atakayirwa akirwa robwa ku cyumweru bakajya gukuramo incundura mu mazi kuko bazi ngo ntibakoze ku wa gatanu nawe kuko wibwira yuko wambaye hijab nibyo koko ni agakingirizo ka hijab ariko mu by'ukuri nta hijab wambaye Allah mi Qur'an ati ittakhadhu aymana هم جنة فصدوا عن سبيل الله بفشيشه ايمان بيتكواجي kukwemera babari ko bifashisha mu gusenya Islam bagaragara wa Allah Qur'an 11 inzego 11 Qur'an kwemera mu kugaragaza kitako yawe imbere yawe yewe hayi nawo nshobora kuvuga hanga ukavuga ati Wese ngongwa ngongwa nawe zimwe nagira Allah Qur'an atubwira ngo abo gomba kugaragaza imitako yawe icyambere n'umugabo wawe umugabo wawe wambara uko ubishaka wa Islam be free yani your freedom washaka out ishake in imbere y'umugabo wawe kuramo kibabaje iti agahinda imbere y'umugabo wawe wambaye umupira uzuye amashereka igikombe uzuye amakakama uba witase imbere y'umugabo wawe yo parfait nicyuya wiriwemo imbere y'umugabo wawe wagumbira ati umugore mwiza ariko hari ahantu ashaka kujya ngo tujyane ku soko itegure tujyane
ugasanga wallahi amazi minota 40-50 ari muki ari muri dusha cyangwa se ari somewhere ari muri garderobe yabuze umwenda wo kwambara imbere y'umugabo we yari yabonye cyo kwambara ni ikihe Islam ahubwo urasanga yambaye hijab irenze hijab mu gihe cyo mu rugo ariho yakagombye kubakuramo akaruhuko yajya hanze wowe umugabo ukajya ugafata umugore wawe ukajya ukamujyana kumushyira ku karubanda buri wese inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nitwibaza impamvu Uwisilamu usuzuguritse abayisilamu basuzuguritse tuzumve ko ariko tutubahishije Uwisilamu iyo tubwubahisha bwari kutwubahisha ariko kubera ko twabusuzuguye tukanabusuzuguza bwaradusuzuguje. Mudamu aramara iminota 40 ari gushaka umwenda wo kwambara imbere ya rubanda atigeze amara isegonda mu gutekereza umwanda arikoze kwirwana umugabo we. Umugabo we ntiyakoze ni dimanche ni samedi ari mu rugo n'igihe cyo kuruhuka ariko umudamu arajya kumusanga usanga iribi byanashobokaga nishoka kwirirwa yambaye yari niho ashaka kwambara nk'ikigori kwerwe yajya kugera ku karubanda akenda kamufashe talo iyo nshikundi arajya kwipodora amasaha nkangahe imbere y'umugabo we icyo yipodoresha ni amakara kubera ko aba yayisize rimwe na rimwe inkari z'umwana zamumenyetseho ibyo nibyo bikenge aba afite ari buze kuzana yakira abagabo mu bukanaimenikodose wambwira ngo hari abashyitsi bagiye kuza hanano nusi bwo baraza nsa gutya kuki wasaga gutya imbere yanjye ukabutinya kuba wasaga bo imbere y'abantu. Abo nibo ba mbere bo kugaragariza imyambaro yacu imitako yacu ariko nta niyo bazi abagabo bacu bamenya ubwiza bwacu kuri mwiza burya bwanda ubibonye ari uko agiye gusa wallahi wari warabivuze akiri mu nzu yawe wabivuze mu rugo rwawe ubibonye ari uko agiye kugira gute ari uko ugiye kumujyana hanze abakabiri Qur'ani iratubwira ati aw abaihinna cyangwa ababyeyi babo iwawe mu rugo iwanyu ukavukira aho uvuka imbere ya papa wawe rwose ambara uko bishoboka bitateza ikibazo kandi abiguhesha icyubahiro ariko hijab ikite gitambaro ufite ushobora kugikuraho imbere ya papa wawe nta kibazo. Akomeye handi turahita twibaza aw abai buulatihinna cyangwa se kwa basebo nugera imbere ya sobukwe wawe ambara kuramo igitambaro birashoboka aha ngaha niho muzana imani n'amasoni adafite hashinge sobukwe muri isilamu ntabwo yemerewe gukazana muri isilamu ntabwo byemewe tuma turumvikana ariko wa bandi wita ba bro barega ngo mufata nka musaza wanjye abo ngabo ni bo fitni kombi baba bro wowe se barega ngo mufata nka bro wanjye esfandalmeri kakodosi ha bro bishingiye kuki kuri iman cyangwa by'amaraso uyu ntabwo yemerewe kugushaka ntiyemerewe kukurongora ntiyemerewe kuba yakugira umugore subhanallahi kakodosi aba ngaba bro twirwana nabo ni bo usanga kubera ko mwiganye kubera ko ari yakodosheje iwanyu igihe kirekire kubera ko mubana mu bikorwa byawe bya buri munsi kubera ko mwirirwana urumva ugera igihe cyo kumwiyambura no kumwiyereka no kumwiyegurira mu bundi buryo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ibadullah bagaragwa Allah icyanyuma nsorezaho umugore utambaye hijab iyo aya muze kuyisoma suratu nur aya mirongo itatu na rimwe umwanya ni muto ku buryo nasobanura buri kamwe ukageza iyo aya ariko insha allahu taala Allah nadusize ubuzima n'igihe twazayireba mu buryo bwagutse ndetse tuzagira ikibazo twashobora kuba twamuganiriza tukayisobanura. Uyu mudamu almutabarrija uyu mudamu uba wambaye gutya ntago ahanirwa icyaha cye wenyine ahanirwa kuba atambaye hijab akaza no guhanirwa abo aribo bose bamubonye atambaye hijab. Wambaye hijab uje muri campus yawe uri buze kubonwa n'abantu bangahe? Wambaye hijab ugiye mu mujyi nituvuga kwambara hijab arije mu mbyikiranya nababwiye ngo niba ahangaha ku mudamu ari haram kugaragaza abahita mu kabumba nkore ikiri hejuru y'akabumba nkore kukigaragaza biremewe ikiri munsi y'akabumba nkore kukigaragaza ni haram ruvuga ngo niba ugaragaje akantu kangana gutya imbere y'imana ibintu byose isi yacu tugezemo ngo nangwa nanjye nambara gutya uriya wese wa isilamu ninde wakubwiye yuko Allah azagufata ngo agupimishe ku munzani wa mugenzi wawe? Ese ninde wakubwiye yuko ku munsi w'imperuka bazadupima twembi? Ubu ni ku munsi w'imperuka azapimwa nde? Ni wowe n'ibikorwa byawe, ni wowe n'iki? Ntabwo bazagupima ngo bagupimire kuri Wafumani, bagupimire kuri Sharifu, bagupimire kuri Yahya, ni wowe na nafsi yawe, nta wundi, ibikorwa byawe. Fa amma man khaffat mawazinuhu
nugira ibyago umunzani wawe nturemere ubwo nagahinda nyine n'amarira na wawe uzagira ibyishimo umunzani ukaremera w'ibyiza wongwa fahuwa fi aishatin radiya wongwa azagira ibyiza yanazahura n'ibyishimo azabona Allah subhanahu wa ta'ala Allah azamuhemera byinshi azamuhereza ibyishimo mu buzima bwe bityo wishaka kwigereranya ngo wishakishirize ku bandi aba ariho wibonera indorerwamo yawe niba mugenzi wawe urapfuye indorerwamo yawe ya mbere ni wowe indorerwamo yawe ya mbere ni wowe imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala indorerwamo yawe ya mbere ni wowe imbere y'amategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala si indorerwamo wireberamo modeli zigezweho wadodesha nka kanaka runaka ndabona bimubereka nkure nkabyo abanzuye ngo bimubereye imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala subiza amaso inyuma rero ngo bimubereye imbere y'amategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nuwagiza wambare sharia nkuko tuzita tubyita sharia yo bango wambaye sharia ni kuvuga ngo wambaye nkuko abategeko y'Islam agira gute akuzarebizo sharia muvuga inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ahanirwa ibyaha bye n'ibyaha by'abazamwigana cyangwa abazagwa mu byaha kubera we mushobora kuba yakubona ati ya salam mujya mubona kuba sote ewa nuka tuvuga ati subhanallah kana meroke naga kura hehe cyangwa se waje wallahi nyibukije hari nabagabo bamureba akavuga ati a'udhu billahi minash shaitanir rajim agahita yirukanka muri babo dufite imana akajya kumugore akamubwira ati rwose nyimuri ikibazo muhe nacyo aba bose wateje ibibazo uzahanirwa ibyaha byabo ibi turabikura hehe bagaragwa Allah hadithi ni mwayiman wa nikamule hadithi muri muslim mwayiman avuga ngo man da'a ila ad-dalala guhamagarira abantu kugana ubuyobe ubwo arabihanirwa akabona no kubihano by'abakurikiye bwa buyobe bitagabanyije ibihano nabo bwabo bazabibona iyo musobanuka indi hadith nanone bagaragwa Allah nokino mwe imana sallallahu alayhi wa sallam yagaragaje yuko umugore wambara imyenda nkingi abari ikivume imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ari naho turiza ubwo tubatuganire ku bintu bitanu cyambe no mu muriro icya kabiri azaba yambaye ubusa imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kumusimiruka icya gatatu nicyo kirebwa imana irakarira kuri cyane kurusha ibindi icya kane nuko hanirwa ibyaha bye n'iby'abagenzi be n'iby'abazamwigana gukora nk'ibyo yakoze za modeli mugenda muzana uzakumbara ira modeli mwambika ubusa kubera ko wabaye impamvu n'intandaro yabyo nawe uzabihanirwa icya gatanu ngo nikivuye imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nkuko tubikesha hadithi ni mwayimana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ayinu mwayimana ivugeti نساؤهم كاسيات عاريات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة ملعونات wabagore babo nabambara batambaye abagore babo bambara batambaye n'imitwe yabo zasanga imeze nk'ibipfupfu by'imfizi y'ingamiya abo ngabo ntibazigira binjira mu ijuru kandi nimwe imuravuga ngo mal'unat abo ni ibivume al-mal'un ikivume bagaragwa Allah al-maqrudu min rahmatillah nuwirukanwe wese mu mwezi w'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ibivume bajye bamenya yuko bazazurwa ku munsi w'imperuka ayisna rahmatillah abaniswe yuko bagomba kwibura mu mwezi w'Uwiteka الله سبحانه وتعالى نسأل الله السلام والسداد وسويتك الله سبحانه وتعالى يكواتركرا أتيوغر البشتباة أتيوغر الدين الجاة أتيوغر المزمبقاة أبيوكم نبقى نمت يكويتك الله سبحانه وتعالى أبيوكم أمبره فألم تكويتك أتولين لكوبا كوى رنجيرا جاسد كوى تانوكيرا أمرونغونا مهمي وإسلام وطبيجيشا نجوكادو سيجينهن دجيزو